cyacu ntago dufata ekipe we ntago dufata izina turi agaciro kurusha amanota atatu intego yacu bari amanota atatu kandi kuri buri ekipe yariyo yose Raz navuga ko mwatangiye champion bibagoye ko ngo barone ko automatisme yazamutse umutoza yahinduye iki Eh nibyo kuko ekipe ya Rayon Sports dufite umutoza mwiza uretse n'umutoza dufite n'abakinnyi beza muri rusange kubera yuko ntago ari ekipe usanga igendera ku mukinnyi umwe ni ikipe ubona ikorera hamwe nka group ni nayo mpamvu ubona akenshi kuba twatangariza ita nziza abafana bacu badusaba bitatugora mugiye bajya bavuga ngo bape na Rayon Sports mwari buzo muri Rwanda ubambe mugiye guhura muri dressing room mwari bagaragaje kinamati nubwo we na ngombwa yakirikanye Aya ntago twivanze ntago ariko bimeze APR ni ikipe kwa Rayon Sports ni ikipe kwa kandi atekereza ko ntatwe dufite cyo kwivugaho kubera ko twari dufite imatch ya mukura kandi nayo yari imatch dukeneye amanota atatu ahubwo ubu ngubu nyuma yuko iyi imatch irangiye nibwo dufite umwanya wenda wo kwitekerezaho wenda tukaba twategereza icyo twabasha gukora kugira ngo tubashe kuba twaha abakunzi b'ikipe Rayon Sports ibyo badusaba iranze wowe by'umwihariko imatch utekereza wawe ni ikipe wabayemo igihe kirekire ugiye guhura nayo uri muri mukeba wayo w'ibihe byose mu mutwe wawe ugira byose ikintu kiba cyahindutse eh nibyo koko ntago ari njye gusa uretse ko wenda byakarusha njye nari maze iminsi muri APR nako donc imyaka myinshi urumva ko ni ibintu bidasanzwe kuri njyewe nanjye ni match numva ntegereje kandi numva nkeneye kuzakora byinshi kugira ngo mbashe kwereka ko afana ikipe ya Rayon Sports yuko wenda uko babitekerezaga wenda for example nkuko bavuga ngira ishyaka cyangwa se wenda rimwe na rimwe wenda nari umwe mu bakinnyi babagoraga ndi muri APR ntekereza ko na APR nayo ni ikipe namazemo imyaka izi ubushobozi bwanjye kandi n'abayobozi ba Rayon Sports bazi ubushobozi bwanjye ndetse n'abagenzi banjye ba Rocrisse ntekereza ko Imana nidufasha tukageza ku munsi kuri uyu munsi ntekereza ko tuzatanga ibyo dufite byose kugira ngo tubashe kuba twakora ikipe